abikorera ni rumwe muzitezwe uruhare rufatika mu migendekere myiza y'inama mu gihe izabirimo kuba runafite uruhare runini muri gahunda ya leta yo guteza imbere ubukerarugendo bushingiye ku nama mpuzamahanga n'ibiganiro bitandukanye abashoramari mu rwego rw'amahoteli no gutwara abantu n'ibintu bavuga ko biteguye neza kwakira abazayitabira tubiteguye nk'ubiteguye umugeni turabiteguye rwose kubakira neza cyane nk'icyumba kiba gifite akabazo ubu turimo umuntu arongera akagikora neza ukareba n'ibindi bintu byose bizaba biri ku murongo ariko imodoka zo turazifite turaziteguye ndetse dufite n'abafatanyabikorwa iyo twa ku buryo tubakodesha bagatwara abo bashyitsi ku buryo nta kibazo cya transport numva kizaba bimwe mu byo twakoze rero nk'uko namwe mubibona hari twakoze amasuku rusange dutera amarange ngira ngo murabibona ko hoteli yacu isa neza mwaka ushize twari twabiteguye bigeze mu kwezi kwa gatatu nyine iki cyorezo kiba kiraje ntago dutunguye ahubwo tugize imana baza rwose vuba kuko turanabakeneye pe ubundi abashyitsi mu Rwanda nyine nk'uko naze mbivuga tumenyere kwakira abashyitsi twarabiteguye tumaze umwaka tubiteguye mu byukuri tutari nasubire yuko yende inama izaba ariko tugize imana noneho covid ntitubuze nanone kongera kubakira byaba ari byiza cyane nubundi ntabwo gahunda z'imyiteguro zahagaze imodoka zo twayitsanga tuzifite ariko twongeramo n'izindi bitewe n'ubushobozi mpamya ko kukijyanye n'imodoka nshyashya cyangwa se imodoka ziri comfortable zihari iyi nama igiye kuba mu gihe isi ikiri ku rugamba rwo kurwanya covid-19 abanyamahoteli ndetse n'abatwara abantu bavuga ko kubahiriza ingamba zo kwirinda iki cyorezo nabyo bishyizwe imbere kubera iki cyorezo dufite uburyo tubaha amabwiriza dufite uburyo dukora n'izindi nzego zibishinzwe abashoferi bacu bari trained bivuze ngo twebwe ari imodoka hari uburyo tuzisukura mu bijyanye no gutera umuti abashoferi hari uburyo twashyizeho bwo kubapimisha ni ukuvuga ngo ahubwo cyari gisigaye wenda ni uko bafata urukingo nk'abandi numva icyanya n'imyiteguro nta kibazo kirimo uretse abikorera bakomeje imyiteguro ibindi bikorwa remezo nabyo bikomeje gushyirwamo imbaraga mu mujyi wa Kigali hagaragara imihanda mishya igamije kugabanya umubyigano w'imodoka ku mihanda kandi hagaragara isura nshya y'ubusitani nka bimwe mu byongera ubwiza n'isuku ubukerarugendo bushingiye ku nama mpuzamahanga n'amateraniro ni kimwe mu by'u Rwanda rwashyizemo imbaraga mu rwego rwo kongera ishoramari leta kandi igaragaza ko abikorera bahawe ijambo muri iyi gahunda benshi muri bo bakaba barashoye imari mu mahoteli na za resitora ndetse no gutanga izindi serivisi zishingiye ku bukerarugendo Fiston Felix Habineza I Kigali.